Ndabasuje mwese mwahisemo kurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri hahazwi nko ku Kivumu mu muhanda Kigali Huye mu karere ka Muhanga habaye impanuka yahitanye umunyonzi waruzanye umugenzi hano mu mujyi wa Kigali naho mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kiguma mu kagari ka Kabutansinda haravugwa inkuru y'umusaza witwa Kamanzi Samuel imyaka 35 ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 3 hanze Rwanda turaza kubabwira ko umuherwe uzwi nka Jack Ma umuherwe mu gihugu cy'Ubushinwa kuri ubu kuvugwa ko ngo yaba yaburiwe irengero Rika mbaye ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda nyuma y'inama y'abaminisitiri yateranye ku munsi w'ejo ikaza kwanzura ko ingendo zihuza uturere n'iziva mu turere dutandukanye ziza hano mu mujyi wa Kigali kugeza kuri ubu zibujijwe kuri ubu abaturage bari bafite ingendo mu ntara bamwe baraye muri gare ya Nyabugogo bakaba bavuga ko ngo kuba ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bisohoka bwacya mu gitondo bigatangira gukurikizwa bidakwiye gasaba ko ngo bajye bahabwa igihe cyo kwitegura. Kwari tugiye Gatsibo ariko tukeje twaje saa 9 dusanga amatike yarangiye. Twaraye muri gare hano. Nibyo byari bikwiriye kuba bafata bira byemezo bitewe na corona kuko iri kwica abantu cyane n'abantu bari kwandura cyane. Ejo saa 10 twageze dusanga imodoka zarangiye. Ratugira ngo turataha mu gitondo dufata hano zo kurara muri gare cyane nkanjye naje kurangura mfite imizigo natunguwe na saa sita kuza kutubwira ngo nta modoka zibwerekeze mu ntara ibyo bintu twumva ntabwo ari ibintu yego nibyo niko leta yabyemeje nifuzaga gutaha kuko maraye ijoro nageze hano nka saa 8 mbura imodoka inyura mudufashije rero adufasha mukaducyura tugataha ikintu ngewe ku giti cyanjye mba ndeba niko bazajya batangaza birabyemezo barangiza bakaza nko kutubwira mbere abataha tugataha hakiri kare tukava mu mujyi kuko nkatwe imodoka amasaha yadufatiye mu mujyi tugasanga imodoka ngo zarangiye nka saa 9 baba bikiri kare cyangwa bagashyiraho imodoka zikageza nka saa 12 zigitwara abantu tukava mu mujyi hakiri kare ariko byibura bakagiye bavuga bati uyu munsi runaka ingendo zaba zihagaritswe abantu bafata ingendo kandi koko batuje gukora gufata ingendo zitemewe ariko nk'izo tuba twafashe zibazemewe ariko imingamba zikadusohoreraho turi mu gasozi ibi ntibya kabaye bitubaho tubaye twabimenyesheje Igitondo cyo kuri uyu wa kabiri ahazwi nko ku Kivumu mu muhanda Kigali Huye mu karere ka Muhanga habaye impanuka yahitanye umunyonzi waruzanye umugenzi hano mu mujyi wa Kigali Celestin Ntarusha Maboko Ni ku isaha ya 4:15 z'itariki ya 5 z'ukwezi kwa mbere cyangwa se Mutarama 2021 ni ku wa kabiri aho yitwa ku Kivumu ni mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda Habereye impanuka y'umunyonzi warutwaye umugenzi byavugwaga ko ngo yaramujyanye I Kigali nubwo wibazaga uburyo yari kumutambutsa bariyeri igabanya akarere ka Kamonyi ndetse n'akarere ka Muhanga mu rwego rwo kureba uburyo gahunda yaguma mu karere ikomeza kugenda yubahirizwa uyu munyonzi ngo igiteye iyi impanuka nuko ngo ashatse kudepansa cyangwa se kujya ku gifuso cyari gipakiye amakara kivanye mu majyepfo y'u Rwanda cyari kijyanye mu mujyi wa Kigali ariko ngo agiye kugidepansa Nibwo ngo ahise ahura n'indi modoka zamukaga nini. Ibi ntabwo bimworoheye kuko agiye kuhita ajya guca ku ruhande rwo hepfo ari naho ngo ahise asanga abanyamaguru benshi nk'uko tuwageze dusanga umurambo uri mu muhanda ubwongo nabwo bwuzuye umuhanda kuko tanasambye ahise yitaba Imana. Bamwe mu bo tuganiriye badutangarije byinshi ariko bakavuga ko aka gace n'ubundi ngo gasanzwe gakunda no kuberamo impanuka na vuba ngo yaherukaga kuhabera imve kuza n'imbaho nge nsanze byagenze gute ubu yakoreraga ubu yakoreraga hano haruguru munyenye eh
hagongeye umwana w'umukobwa nakavatiri kagendaga nge narindi mu rugo sinzi bibaye nuko nzamutse gutyo nabona nyine bigenze kuriyo yuse mungu ntimwari mumuze uhe uyu upfuye ntago umunsi iyi fuso yashyirwaga mu majwi ko ngo ishobora kuba ariyo nyirabayazana cyangwa se ngo uyu muntu ashobora kuba akozeho umushoferi wari uyitwaye tuganira yadutangarije ko ngo uyu munyonzi atigeze ayikoraho kuko ngo byari kugaragara n'amaraso avuye ibi byose byari kuba ibimenyetso nk'uko n'uwo yari atwaye agiye abitangariza inzego zitandukanye zirimo na polisi kuko uyu munyonzi ubundi yari atwaye umugenzi wakomeretse ariko bidakabije cyane nubwo we atigeze anasamba ntabwo ari umugonzi ntabwo imodoka imugonze ahubwo we yaramanutse ashatse kumanuka kudepasa abona hari izindi zizamuka ashaka kunyura iburyo ageze iburyo asanga hari abanyamaguru igare niryo rimugushije ntabwo yigeze akora ku modoka ntabwo yakoze ku modoka dore n'uwo yari ahetse ari hariya arababwira uko yababwiye uko bigenze ni ukuvuga ngo igare ryo rimukubise ahita ni igare ryo rimugushije iryo rimugushije ntabwo yakoze ku modoka imodoka ngiriya nubwo wayikozeho urutoki biba bigaragara ntabwo yigeze imukora n'uwo yari ahetse ari hariya arabasobanurira uko bigenze wowe wari uvuye ujya he yari uvuye i Nyanza ngiye i Kigali ikigaragara ni uko nyuma y'inama ya guverinoma yafashe imyanzuro ikakaye mu kurwanya icyorezo cya covid-19 abantu batari kurenga karere muri gahunda ya guma mu karere aho bigaragara ko abagenzi babaye benshi bakaba bari kwiyambaza amagare bityo baragenda bamwe mu muhanda hafi hagati ibintu bamwe bavuga ko bikomeje gutya bishobora no kuza gutera impanuka ikigaragara ni uko uyu nyakwigendera ari umusore uri mu kigero cy'imyaka 20 dukurikije uko twarebaga uyu murambo kivumu cya Muhanga ahabereye impanuka ihitanye umunyonzi ni mu majyepfo y'u Rwanda ndi Seretse na wirusha amaboko BTN TV. Arakoze mugenzi wacu Celestin ntarusha amako tukiri mu ntara y'Amajyepfo rikatwirikize mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Butansinda aho havugwa inkuru y'umusaza w'imyaka 35 ukurikiranyweho gusambanya umwana w'imyaka 3 abaturanye b'uyu musaza bavuga ko ibyo bamuvugaho ngo atari byo bitewe nuko ngo yarasanzwe ari inyangamugayo bagasaba ko hakurikiranwa bakareba koko niba ari ukuri ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwamaze guta muri yombi uyu musaza w'imyaka 35 ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 3 Mahoro Samson. Station ya polisi ya Nyamagana ho mu karere ka Ruhango hafungiye umusaza imyaka 65 Kamanzi Samuel ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 3 umusaza bivuga ko ngo yatawe muri yombi ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 12 abaturanye bagana na BTN TV uyu musaza bivuga ko ngo yatawe muri yombi ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12 muri 2020 abasaza ndetse n'abakecuru burungano rwe bagana na BTN TV batubwiye ko ngo uyu musaza umukeye ko atari byo koko ngo asanzwe ni inyangamugayo mu buzima bwe yaratarafungwa ahubwo byakabaye byiza uwo mwana ibabari bamuzanye mukeba wa mugabo wanjye rwose no mu mateka no mu mudugudu hose icyo kintu nta urakimuvugaho ni n'ubwa mbere afunzwe ni n'ubwa mbere yambaye amapira ni n'ubwa mbere agiye mu buyobozi no kuburana ntazi no kuburana pe turi ukuntu ari ukubeshya iyo biza kuba byarabayeho biba byaragaragaye mu buyobozi bw'ahantu hasi birangiye ukwezi biri mu mutima wabo gusa turanye isobanura utugambo hari inkoko ari ihene icyo dusaba ubutabera ni uko bwashishoza ugakurikirana kuko ukarega yuko ibyo bintu byaba byarabaye abaho narongorwa nasanze ari umusore barinze niyo abakobwa bamwita rikonje ari we ni ukuri kw'imana ni inyangamugayo kandi abana baramukunda kumva iryo zina rya paparize buri mwana wese azi paparize na kariya bahagatiye kazi paparize niba ari abandi bana babikoze bakavuga ko paparize ari we wafatika bakayimushyiraho turasaba ko umusaza arenganurwa kuko icyo gihe bakibibona bari guhita bataka bagahita bafata umusaza n'uwo mwana se kuki iyo bajyanye intumbi babona intoki zafashe intumbi intoki zari guhohotera uwo mwana kuki zitagaragaye bakomeza bavuga ko ngo umunsi akekwaho kuba yarakoze iki cyaha atari yiriwe muri aka gace ndetse bakanavuga ko ngo uburyo uyu mwana iyo avuyemo budafututse dore ko ngo bivugwa ko yakoze ngo iki cyaha ku itariki ya 5 agatabwa muri yombi ku itariki ya 27 z'ukwa 12 ibyo bafata nk'amakosa kuko ngo muri icyo gihe ibimenyetso byabita kigaragara ariko izo tariki bavuga zo kurenga aha ngaha niho nirirwa nkahava nimugoroba uwo munsi uwo musaza nta nubwo yiriwe muri uru rugo yiriwe atema ibiti
agarutse azana n'undi musaza witwa Nkubiri barongera barigendera umunsi wose ntago yigeze yirirwa hangaha umva yari nkunda abana umva abana bose bagize agahinda ku buryo bavuga ngo uru rugo warwimura karusubizaho rwari ruri muganga Silas afite cyuma cy'icyo gupima kandi ko yajyanyweho n'umunyabuzi mukorana na Silas akamujyana n'injoro rwihishwa bakava ku itariki eshanu kugeza uno munsi batarahamenyekesha abaturage ko umusaza yakoze ihohoterwa ngo nawe bamupime bare na karengane gakomeye none se gashingiye ku biki uwo musaza kuva nagira inaha ntabwo nigeze numva ashurashura rwose kandi hari abana bashishe beza bateye ubwuzu yaba yabikora ariko ntago bibaho nakarengane ntago mbyumva baba barahise banamufata ku kanya kuko iyo ubonye umwana ahohotewe narabibonye kenshi bahita bagufata ukajyanana nawe bibaza kandi ngo uburyo uyu muryango w'uyu mwana gutigeze umenyekanisha amakuru y'uburyo yahohotewe ibyashimangiwe n'umuyobozi w'isibo babarizwamo ntabwo ibyo bintu umudamu wanjye n'umunyabuzima yafatanyije n'uyu muryango nawe n'umunyabuzima ntabwo rane kuba yabwira mugenzi we ibibazo byamubayeho nanjye wo mutwara sibo ngo ambwire ibibazo byamubayeho bose muri izo ngo zose duturanye icyo kibazo ntacyo tuzi ngiye mbona uriya muntu arengana akuyeho ubwo kuba yarenganurwa rwose ubutabera bugashishoza bukareba kuriya muntu mu byo wamubeshyeye bamurenganya banibaza kandi ngo impamvu haba harapima umwana gusa nyamara umusaza imyaka 65 ukekwaho kumusambanya napimwe kugeza atawe muri yombi muganga Silas ni muganga kise ko tumbone basangira n'abaturage amayoga hariya ubwo munyabuzima wamushyiriye umuntu n'injoro niba musirasi ntahita ahamagaza polisi ati nimufate umusaza tubonyeshe no akamubwira ngo najye ndavuze kwibanga arindi yarangiza ukwezi umwana akaba arindi yaba muzima ngo bazamufate umwana yakize nyirasenge w'uyu mwana bivuga ko yasambanyijwe agana na BTN TV yatubwiye kanga amakuru avuga ko uyu musaza yaba arasambanyije umwisengeneza we atariyo dore ko nawe ngahamya neza ko uyu musaza ari intakemwa mu mico Jariva niko yitwaga ko twamwita yari umusaza witonda yari umusaza mwiza ariko uriya ni musaza wanjye rwose naho simwa yagize ikibazo neza avuga ati mushiki wanjye dore ibyo mpuye nabyo abatuye muri aka kagari ka Butansinda mu murenge wa Kigoma babwiye BTN TV ko ngo ubutabera bukwiye gushishoza bukareba nimba ibivuga ko kari byo dore ko ngo iki kibazo kidakemuwe mu maguru mashya byaba bibi dore ko ngo byatangiye gukurura amakimbirane muri uyu mudugudu rwose icyo twifuza ni uko ubutabera bwamurenganura bugakurikirana iyo dosiye twebwe ukuntu tubona aho bigeze kubera ukuntu abantu bababaye ni ugukurikirana icyo kibazo kukubona haba amakimbirane atoroshye niba se utambuka bakagutuka nkansaba ubutabera bw'uko bwamurenganura uwo musaza akaza kandi bitanabayeho kuko uyu musozi wabaha ibintu bibi abantu bakwivuna mushyiramo agategeho mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagejeje kuvuga n'umuvugizi w'ubugenzacyaha RIB ku rwego rw'igihugu hatubwira byinshi kuri iyi nkuru nibyo itariki ya 12/12 bafushije rero station ya Ruhango yakigukire ngo haregwamo umusaza witwa Kananzi Samuel w'imyaka 61 dosiye rero yarakozwe ibintu birashakwa biraboneka ndetse dosiye zihindurwa mu bushinjacyaha tariki ya 29 z'uko twakwitwe ibyo twakoze nk'ubusanzwe tubikora mu bushishozi no mu biteganya ibya mirongo muri rusange aramutse yanyujijwe n'urukiko ni hagati y'imyaka 20-22 ubutumwa rero twatanga kuri ibi ngibi turi butavuze ko bimaze kugaragara kenshi cyane cyane ko abana batoya basanganywa n'abantu bazi abantu bari hafi y'umuryango n'abantu batari ababyeyi rero barasabwa kaza igamba nta muntu bakwiye kwizera ngo musigire umwana aba bafite ibintu byo guhirahira basanganye ntabwo bazacikira amasego inama nziza twabagira ni uko banyuza mu kutabireka bakareka kwangiza abana hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana inkuru z'abana bahohoterwa ariko si ibisanzwe kumva inkuru y'umusaza w'imyaka 65 ukekwaho gusambanya uwafatwa nk'umwuzukuruza we w'imyaka 3 mu mudugudu wa Marongi mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Nyanza. Bahinzi, iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga
kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazanye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na muri tike musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprumetine na Boketi tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri station ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu Yamasafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17 aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot Giant Pot ndetse na Boxic Pot itegereze neza hatagira ukubeshya kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25 cyangwa se kuri 0783 23 83 239 waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya ya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye Amaganza. Ngahubwi ibirinde mu gice bitatu hakurikijwe umumaro rifite mu mubiri. Ndabizi. Ngahubimbire. Ibirinde indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Aha, ibirinde mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Eh. Ngahubwi inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko ni bikoko mu mwaka ku matungo n'ibinyamisogo. Eh. Inanasi ni ibirinde indwara. Eh, ibyo nibyo. Eh. Nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nzo zikugabanyirize ibiro nokuri ntabwo nzongera kurinda kumenya mubyeyi gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose indyo yuzuye igomba kubirimo ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata amagi amafi n'ibindi ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Mu rwego rwo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheli n'ubunane, Tecno Yes Phone tubafite igiza gahebuzo. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Pro Mia ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion turagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Pro Mia Spox 5 na Spox 5 Pro Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za furante za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheli ishyushye na Tecno Yes Phone dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center uzibuke kandi gusaba ikarita ikoresha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo
igurira ibikoresho bya informatique na electronique muri Planet Innovation. Ukeneye computers zigezweho, kamera zifata amashusho HD, servers, projector, CCTV cameras, antivirus, computer accessories. Sibi gusa, kuko asanga kandi IT solution, web designing, office supplying, software solution na networking supplies. Dusange mu mujyi rwagati imbere y'inkuru nziza cyangwa duhamagare kuri 0785 691 495 cyangwa 0788 977 005. Planet Innovation, we offer good service and sell best products. None muri iyi minsi mikuru y'impera z'umwaka, Ken Trading n'uruganda Sanisro Perfume ibiciro twabikubise hasi. Uruganda Sanisro Perfume babazaniye parufe z'amoko yose, haba iz'abagabo ndetse n'iz'abagore, kuva kuri mililitiro 8 kugeza kuri mililitiro 100. Tubafite kandi body spray zo ku mubiri zikumura neza na mavu kandi yo gukanyarara mu ntoki. Hand lotion zacu zituma mu ntoki zawe hakora hahehereye. Odo kohonye zacu zo mu kwaha zituma mu kwaha kwawe hahora humura neza. Dufite kandi air flash na z'amoko atandukanye, haba izo gutereka n'izo gupriza, haba mu mashambure toilette, ndetse tunabafitiye n'izo bashyira mu modoka. Mwe bacuruzi mucuruza cosmetics ndetse na super marisha mwifuza kurangura n'abifuza kugura detail, mwadusanga mujyi muri chic kuri floor ya mbere mu muryango wa 75 cyangwa se mukadusanga kuri KBC kuri ground floor ahateganye na Kigali Heights. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 584 86 66. Twerekeje mu makuru hari kuvugwa hanze y'Rwanda, ariko turi mu gihugu cya Namibia, aho guverinoma ya Namibia yatangaje ko tariki ya 14 Mutarama uyu mwaka 2021 amashuri yarateganyijwe gufunguriraho yimuriwe ku itariki 26 ku kwezi kwa mbere, mu rwego rwo kwitegura neza uburyo bwo kuzirinda ikwirakwira rya COVID-19 mu gihe azaba yongeye gufungurwa. Ibigo by'amashuri muri iki gihugu byari byatangiye kwitegura gusubukura amasomo, dore ko byari biteganyijwe ko abarimu baba bageze ku bigo ku wa gatatu, ni ukuvuga ku munsi w'ejo tariki ya 6 Mutarama uyu mwaka. Impinduka nshya zagenwe ko bazahagera ku itariki ya 14 Mutarama uyu mwaka. Minisitiri w'uburezi muri Namibia yavuze ko itariki nshya yashyizweho ku bwumvikane bw'ibiro bya perezida, ibya minisitiri w'intebe, minisiteri y'ubuzima, ihuriro ry'abarimu mu cyo gihugu, inama y'igihugu ngishwanama mu by'uburezi n'abandi bafatanyabikorwa. Minisiteri y'uburezi isobanura ko amatariki ya 11 kugira ngo abarimu bakomeze gutegura uburyo bwo guhangana n'ikwirakwira rya COVID-19 mu gihe abanyeshuri bazabagarutse ku mashuri. Ababyeyi nabo bongeye gushishikarizwa kugurira abanyeshuri udupfukamunwa hakiri kare no kubigisha uko batwambara neza bakazajya ku ishuri biteguye. Icyorezo cya COVID-19 cyakwirakwiye mu bice bitandukanye by'isi mu mpera z'umwaka 2019 gihereye Wuhan mu gihugu cy'Ubushinwa, cyatumye ibihugu byinshi bifunga amashuri n'ahandi hahurira abantu benshi mu buryo bwo kwirinda kwanduzanya. Abarenga 25 bamaze kwandura COVID-19 muri Namibia, barimo 208 imaze guhitana. Ku rwego rw'isi mibare imaze kugera ku bagera kuri 85 million zirenga bamaze kwandura COVID-19 hano ku isi. Bamaze kugera ubu ngubu kuri 86 million, ahubwo ubu kuri isaha bamaze kuba abantu bagera kuri 83,339,930 bamaze kwandura COVID-19 hano ku isi, mu gihe muri abangaba abagera kuri 1,186,676 bamaze kwicwa na COVID-19, mu gihe kandi abagera kuri 1,301,058,907 bamaze gukira COVID-19 hano ku isi.
kugeza kuri ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kuza ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi bamaze kwandura COVID-19 aho kugeza kuri ubu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu bamaze kwandura COVID-19 bamaze kuba 21,000,000 335,385 185 muri abangaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abagera ku 332,000 bamaze kwicwa na COVID-19 barengaho 538 Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikurikirwa n'igihugu cy'Ubuhinde Brazil Uburusiya Ubwongereza ku mwanya wa gatanu Ufaransa Turikiya Ubutaliyani Espagne Ubudage bukaza ku mwanya wa 10 kugira abantu benshi bamaze kwandura COVID-19 hano ku isi Muyandi makuru ari kuvugwa hanze Rwanda Jack Ma umuherwe wo mu Bushinwa washinze ikigo gikomeye gikora ubucuruzi bwo kuri internet cya Alibaba biravuga ko yaba yaburiwe irengero nyuma yo kumara amezi arenga abiri atagaragara mu ruhame uko kubura kwe kuje gukurikira ijambo yavuze mu nama yari yatumiwemo higa ku bijyanye n'ubukungu muri Shanghai tariki 24 ukwakira uyu mwaka ushize 2024 anenga imikorere y'ibigo by'imari bya guverinoma y'igihugu cy'Ubushinwa aho yerekanye ko bifite imikorere ishaje ndetse ikwiye kuvugururwa ijambo rye ryakurikiwe n'iperereza ku kigo cya Alibaba ndetse ubuyobozi bw'Ubushinwa butangira gukurikirana umushinga yari agiye gukora wo kugurisha imigabane y'imwe muri kampani zigize Alibaba yitwa Ant Group mbere y'iminsi ibiri gusa ngo imigabane ya mbere itangire kugurishwa muri Hong Kong ubusanzwe iyi kampani ya Ant Group mu gushyingo mwaka 2020 yari ifite agaciro ka miliyari 37 ndetse byari byitezwe ko imigabane yayo nitangira kugurishwa yari kuzaba ari ya mbere ifite agaciro gahanitse ku isoko ry'imari n'imigabane hano ku isi ibyibura rye byatangiye guhwihwiswa ku itariki ya mbere mutaramu uyu mwaka no kuvuga ku itariki ya mbere twatangiriyeho mwaka 2021 nyuma yaho ikinyamakuru Financial Times gitangaje ko Jack Ma atigeze agaragara mu irushanwa yatangije ryitwa Africa's Business Heroes rihemba abacuruzi bafite imishinga yahize iyindi aho yari kuba hari mu bagize akanama nkemurampaka nk'ibisanzwe uyu muherwe ntiyigeze agaragara ahubwo yasimbuwe n'ukuriye Alibaba umuvugizi w'ikigo cya Alibaba yavuze ko Jack Ma atazaboneka ku munsi wa nyuma w'irushanwa kubera ko hari ibindi bikorwa yagombaga kwitabira mu marushanwa yabanje abantu berekanaga imishinga yabo kuri Jack Ma maze ubushinga wahize iyindi ugahembwa miliyoni imwe irenga y'amadolari y'Amerika mu Ukuboza mwaka 2020 ikinyamakuru Bloomberg cyatangaje ko uyu muherwe yaba yarabujijwe gukora ingendo hanze y'igihugu cye Jack Ma aheruka kwandika ku rubuga rwe rwa Twitter ku itariki ya 10 ukwakira ubwo yatangazaga ko azitabira amarushanwa yerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere Jack Ma ari ku mwanya 25 mu bantu bakize ku isi ugende ku rutonde rwakozwe na Bloomberg aho afite umutungo ubarirwa agaciro ka miliyari 50 na miliyoni 6 z'amadolari y'Amerika Hano dusoreje amakuru twari twabateguriye reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi y'amakuru yacu yagarutse twabwiye ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri hazwi nko ku Kivumu umuhanda Kigali Huye mu karere ka Muhanga habaye impanuka yahitanye umunyonzi waruzanye umugenzi hano mu mujyi wa Kigali nawo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Butansinda haravugwa inkuru y'umusaza w'imyaka 35 ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 3 hanze Rwanda twabwiye ko Jack Ma umuherwe wo mu Bushinwa washinze ikigo gikomeye gikora ubucuruzi bwo kuri internet cya Alibaba bivuga ko yaba yaraburiwe irengero Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira na bagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura ndetse na twishimire Irene Smart wamfashije ku buhanga bw'ibyuma Genari Liliane Iradukunda mbarari cyakuza gukurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya 3 z'umugoroba mukomeze mugire ibihe byiza